Muraho neza, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza cyane. Uyu munsi tugiye gutegura isosi y'amagi. Hanyuma rero ibi ni byo turi bukoreshe, ndaje mbereke uburyo tugiye kubigenza. Tugiye kubanza turape zino nyanya, hanyuma rero ubaye ufite blender ngira ngo niyo wakoresha kugira ngo ugire vuba. Hanyuma tugiye kurapa tungurusumu ndetse na tangawizi. Hari abantu badakunda guhekenya tangawizi mu biryo kubera ko iba isharira. Ushobora kuza kuyirapa warangiza ukaza gukamuriramo umutobe wayo, nabyo byaba byiza. Tumaze gutegura ibyo turi bukoreshe byose, hanyuma tugiye gutangira guteka. Hanyuma amavuta yacu amaze gushya, tugiye kongeramo bya bitunguru, tangawizi ndetse na tungurusumu twarapye, ubundi tubigaragure. Turateka ku muriro uringaniye, ntabwo turi buteke ku kariro gakeya cyangwa se ku muriro mwinshi. Hanyuma ibitunguru kugira ngo ubone ko bihiye, biraza gusa n'ibihindura ibara, bize gusa n'ibiba umweru. Urabona ko hano bijya gusa n'ibijya kuba umutuku, ariko biraza guhindura ibara bize gusa n'umweru. Nibimara gushya rero turahita twongeramo za nyanya. Aha ngaha rero turi buteke ku muriro mwinshi inyanya kugira ngo zishye vuba. Turongeramo umunyu, ubundi tuze kubicanira, tuze kubipfundikira nibuze iminota 2 kugira ngo ano mazi muri kubona hejuru aze gusa n'akama, inyanya ziraba zihiye. Hanyuma tugiye kongeramo ya magi, ya magi nabanje ndayakoroga, nabanje ndayakubita ubundi ndayakoroga. Hanyuma aha ngaha uhita ugabanya umuriro ugashyira ku muriro mukeya cyane, ubundi ukavanga ku buryo aya magi ari bukwire hose, ukaza kubona ko ari isosi isa n'ifashe. Iyo utetse ku muriro mwinshi rero cyangwa umuriro wenda wita ko uringaniye, aya magi afatamo hasi akaba yahita ashirira. Ni byiza ko uhita ugabanya umuriro, umuriro ukaza kuba muke cyane, noneho warangiza nyuma ukaza gupfundikira aya magi akaza guhishwa n'umwuka. Hanyuma tugiye kongeramo n'aya black pepper. Ubaye ufite n'ibindi birungo ushaka gushyiramo wenda ukunda, nabyo wabishyiramo nta kibazo. Isosi yacu murabona ko isa neza, ntabwo irekuye, irasa n'ifashe. Ushobora kuyifatisha umukati cyangwa ukayifatisha ubugari, cyangwa wenda bitewe n'icyo ukunda gufatisha isosi nacyo nicyo wakoresha, ariko njyewe nkunda kuyifatisha umukati. Nizere ko mwayikunze kandi irasa neza cyane, ndizera ko muri buyikunde. Hanyuma rero nabasaba ngo niba mutarakora subscribe, Mwayikora kandi ino video mukayisangiza inshuti zanyu, ndetse mugatanga na comment aho mwagize ikibazo. Mwakoze cyane kubana nanjye, nawe utaha. Bye bye, bye bye.